abiganjemo abanyamategeko bagera ku 188 barangije amasomo y'ubuhuza baremeza ko ubumenyi bamaze amezi atatu bahabwa ngo bugiye kubafasha kunoza gahunda y'ubuhuza kinyamwuga kugira ngo bifashe leta kugabanya umubare w'imanza mu nkiko inkuru twateguriwe na Calixte Kaberuka yafatanyije na Eugene Ndayisaba Metri Bagabo Foste numwe mu banyamategeko bafite inararibonye mu mirimo ifite ahiburiye n'ubutabera kimwe n'abagenzi be bose baremeza ko inyigisho bahawe zizabafasha kunoza akazi k'ubuhuza iyo urebye ibyo batwigishije usanga ari nko gutyaza ubwenge bwacu uburyo wakora ubuhuza bukagera ku musaruro wifuza ko twigishwe kuri principe uburyo wazikoresha uburyo wa dealinga n'umuntu udashaka yuko umuhuza na mugenzi we twigishije uburyo wa communicatinga cyangwa se wavugana n'umuntu utifuza mediation ibyo byose ari amasomo usanga yaragamije gushaping cyangwa se gutyaza uburyo bikorwamo kwa abantu bose bakora ubuhuza mu miryango yabo ubuhuza ariko abangaba batwigishije uburyo ubuhuza bw'umwuga wabukora neza bugasimbura imanza twabagamo cyangwa se bukazigabanye umuntu yakoreshaga ubwenge bwa kimeza ariko none ubu twabyize bya kinyamwuga kwize kubanza kumva ikibazo gihari ukagisesengura ukumva nimba cyumva neza noneho ugahitamo uburyo bukwiye hari uburyo bwinshi butandukanye ukareba abantu ufite n'uburyo bubakwiye mu buryo bwa twagiye twiga gahunda y'ubuhuza igamije gukemura ibibazo mu bwumvikane binyuze mu biganiro hatisunzwe inkiko nk'ibisanzwe metere muize nkunda barashi uhagarariye urugaga rw'abavoka mu Rwanda ashimangira ko ubuhuza bwitezweho impinduka mu gushimangira ubutabera ku bibazo byugarije umuryango nyarwanda mediation ni bumwe mu buryo bwiza bwa kwifashishwa mu gukemura amakimbirane hagamijwe kugira ngo abantu batandukanye babone ubutabera mu gihe cyihuse nkuko mubizi muri iki gihe urwego rw'ubutabera ruhanganye n'ibibazo bitandukanye bijyanye n'ibirimo kuba rufite imanza nyinshi abantu benshi bagana inkiko ariko ubu buryo bwo gukemura ibibazo butuma abantu babasha kubona ibisubizo mu gihe gito bikanatuma babasha no kwiyunga kuko buriya iyo abantu bamaze gushirwa imanza umwe agatsinda undi icyo biba bivuze nuko ufata rwa rubanza ukajya kururangiza ariko iyo abantu biyunze bituma abantu barushaho kugira umuryango utekanye ndetse bakabasha no kumva ko bashobora no kugira ibindi bintu bakorana ashyikiriza ku mugaragaro impamyabushobozi aba barangije amasomo y'ubuhuza Perezida w'urukiko rw'ikirenga Dr. Faustin Ntezeriyayo yabasabye gukora icyo leta bitezeho. You are now eligible to be on the panel of court mediators. Umufite inshingano yo kujya ku ruhembe rw'imbere mu buhuza. Ariko ibi ntabwo bihagije. Ndabasaba gukomeza gukarisha ubumenyi mu rwego rwo guteza imbere umwuga wanyu w'ubuhuza imbere. Nk'uko bamwe muri mwe musanzwe muri inararibonye mu mategeko, mugira ubuhuza umwuga wanyu. Urwego rw'ubutabera rero rurifuza kugira abahuza b'umwuga kugira ngo iki cyiciro kizabafashe abaturage gukemura amakimbirane binyuze mu mahoro. Urwego rw'ubutabera rurashishikariza impande zitandukanye kujya zisunga ubuhuza binyuze mu mategeko kuruta kugana inkiko. Reka nsoze nshimira mwe mwese ndetse n'abaterankunga bifuza ko ubutabera bwo nkingi y'amahoro, umutekano n'iterambere rirambye bigerwaho muri iki gihugu. Which is a pillar of peace, of security and sustainable development went for this country. Urukiko rw'ikirenga ruvuga ko abantu batandatu ku ijana bari bafitanye imanza mu mwaka wa 2019-2020 bumvikanishijwe binyuze muri gahunda y'ubuhuza. Umubare w'abakemura ibibazo binyuze mu buhuza wazamutseho gatatu ku ijana kuko mu mwaka wa 2018-2019 mu manza 14,000 byari byanyujijwe mu nama ntegurarubanza abantu batatu ku bantu ijana nibo bumvikanishijwe ibibazo byabo bitaragira mu nkiko. Calixte Kaberuka mu mujyi wa Kigali.